Ku isaha y'i 3:00 turaba twamenye, kubera ko umukino uratangira saa 12:30. Ni ekipe ya Rayon Sport igiye kwakira ekipe ya Polisi. Umukino ubanza wabaye 0-0. Nyuma murabyibuka neza cyane ko Kirongozi bamuhaye ikarita y'umutuku, ntawe uhari kandi rwa ekipe ya Polisi, kandi rwa ekipe ya Rayon Sport ntawe uhari, ntabwo aza gukina uyu mukino. Kabange afite ubukwe, agiye kurongora. Agiye kurongora rwose, bamuhaye uruhushya. Ubwo agiye mu murenge Afite rero. umurenge uyu munsi. Kabange. Aho nibyo ariko ni We byiza. na Abedi Bigirimana nibo badahari. Abedi amakuru Abedi mfite. Abedi yakoze imyitozo. Bigirimana Abedi, Urumva, yakoze Lokando. imyitozo, ariko aho no mu ikipe y'igihugu y'Abarundi bamusimburije, bakamusimbuza Gakwaya Leonard. Urumva, nubwo muri Rayon ari gukora imyitozo, ariko ntabwo ari tayari, aracyarwaye. Amakuru mfite mu Nzove ko ngo bamubikiye Ejo yarakoze. ko bamubikiye ngo iyi match Ejo yarakoze. bakamurura muri shampiyona, akavuga ati wowe Ariko bika amaguru simbyemera. yawe ukine Simbyemera. match. No muri Ako match amaze igihe no muri akina match aziritse. ale akina nabi pe, ubona ko akina Sinzi match afite ubwoba. yakinnye mu minsi ishize akajya asaba Gusimbuzwa, amaze igihe akina aziritse, urabona yuko Amakuru mfite ngo ataramera neza. bamubikiye ino match ya Polisi, ntibigutangaza Reka abanje. dutegereze turebe ko birashoboka ko n'ejo ubwo yarakoze imyitozo. Cyane. Ya kampani itera Rayon Sport inkunga yitwa J Root, kuwa kabiri nyuma yo kubahereza amafaranga, Ubu perezida bari no muri rukari. yahise ahamagara abakinnyi. Ikibazo cy'amafaranga ifite, bararyoshye. Irabwira iti buri muntu wese Jairuti yabakubise ya 10%. 70,000 by'amadolari. Abakinnyi bose, abatoza n'abandi bakozi ba Rayon Sport babasi n'abandi, nta kintu bataka. Kuwa kabiri barahembwa. Kuwa kabiri nijoro wese yararanye amafaranga ye. Babahembye ukwezi kwa kabiri, ukwa gatatu ntabwo kwari kwashira kurimo hagati. Nta kirarane Rayon Sport ibereyemo umukinnyi n'umwe, nta kirarane Rayon Sport ibereye umuntu wo muri staff n'umwe. Uta amafaranga yavuye he rero? Hari igice cy'amafaranga Jeruti bahaye Rayon Sport nyine kuwa mbere, bahita bafata amafaranga bayaha abakinnyi bose, barishimye. Bavuze bati rero Polisi uje twahembwa. Uzi ko hari abari banze gukina mu minsi Babandi ishize. se ngo bomutoza bo bameze neza, nta kibazo bafitanye Bose n'ikipe? baragarutse, bari mu ikipe, nta muntu n'umwe ufite ikibazo bose. Bavuze ati Polisi Babandi bamwe bakoca barimo. Barimo. Uyu munsi mu munani. Ibyo bintu umuntu azabikemura. Uyu munsi mu munani. Nta mukinnyi wa koca uri Mu hariya munani. n'utari uwa koca. We no sasa bazanye Chimanga mu bakinnyi umunani b'abanyamahanga. Yabazanye se mu ikipe ye? Umva se, mu bakinnyi niwe wabazi. mu bakinnyi umunani b'abanyamahanga, Kuvuga reka ngo abahungu bawe. Mu bakinnyi umunani b'abanyamahanga baza guhagaragara kuri iyi match, arimo uwo bita Chimanga, Ramadhan. Youssou Diagne, Tayari. Richard, Tayari. Reshimi Likau, Kitoko. Tambwe. Urwara. Rugangura. Fall Ngagne. Uzagakosore, uzagakosore. Ajya avuga atatu. Umuhungu witwa Rosudinho niwe ujya umenya, ujya unsomera aya mazina y'abahungu. Yarambwiye ati ntabwo wasoma Likau, Likau. Likau. Kandi yavuga yose. Likau. Ariko aratsinda. Pizarro. Toko Pizarro Fiston Likau. Yego. Likau. Tambwe, muragenda muzuza. Tangwa Gruwari Ngongo. Fall Nganye. Fall Ngagne. Basane. Aziz. Aziz. Kuranya. Kuranya. Vinyino. Joachim. Bienvenue. Bienveni. Joachim. Joachim. Vinyino. Ariko Aba ni umunani. yasubize Asumani si Musanze. Asumani ari suspend. Ndikumana Asumani ntabwo arimo. Vinyino ngo yasimbuye Asumani, sinzi Asumani ikibazo yagize. Ariko Fall niba hari ubwo wenda ashobora kuba yavuze ati reka mfate umwataka umwe. Neza. Ah. 300,000 bya prime Rayon Sport ni Ngo itsinda. bimaze Amafaranga iminsi. yari muri Rayon yabuze abantu Ngo bimaze bayakorera. iminsi. Ahubwo ngo bashobora no kubyongera bakabigeza kuri 500. Kuko urumva amahirwe bafite, inzira barimo, ntabwo bahura na APR. Kandi kuvuga ngo urakina n'ikipe Wese tuvuge nka Gorilla nyine Gorilla, baramutse bakuyemo yego, Police. amahirwe ya finale aba agaragara. Rayon Sport igeze kuri demi finale igahura na Gorilla match ebyiri, kandi Rayon Sport yakayikuyemo tugendeye ku bwiza bw'abakinnyi. So rero uko bigaragara ntacyo batari bukore uyu munsi, kuko baravuga bati shampiyona byatangiye kugorana, harimo arindwi. Match bayitiriye Ariko kwizera ngo Peace Cup. bafite ukwizera ko bagomba gukomeza. Ego, Wasira arimo arakereye ibintu byiza. Cyane. Wasira atangiye kugaragaza yuko gusimbura Ngabo bishobora kuzashoboka. Ngabo yatumaga tutabona ubushongore n'ubukaka bwa Wasiri. Wasiri ari gukureba ibintu byiza. Yari yaramuryamiye. Ariko na Ngabo Erega nibyo. akanyagwa. Ngabo urabona Ferwafa Ngabo itashyushye. hakurya Ferwafa. Ferwafa urabona FIFA series itabaye Muri FIFA FIFA series. series zashyushye, nahoze numva abanyamakuru ku munsi w'ejo bariho bamanuka aba bavandimwe ba Ngabo na ba Ntuze na ba Maurice. Turamwakira ejo kuwa gatanu. Bavuga bati Umuhungu wanjye. Bavuga bati icyitwa neza igikombe cyane. cy'amahoro, kuko urumva abantu bararebaga, bakareba leta z'igikombe cy'amahoro, bakareba amasaha, ebana bikayoberana neza, nta byari biriho, nta byari biriho. Ariko FIFA series bimeze bite? Ariko abantu baravuga Bari bati bahuze. iri fo kureba priorité FIFA series na affaire d'État, niko abakongomani babyita. Cyane. Iriya ni FIFA series za OGS zapanuye, inzego zose zirushye mu bintu, uri mu bintu ngo bagushyire isaha kuri flyer. Ibyo bintu byagihore. Wongeye kwakira ibihugu Umukuru 8. w'igihugu aganira n'umuyobozi wa FIFA, atumanura ibihugu 8 Nyarugenge. Amahoteli agiye kubona amafaranga, igihugu kigiye kumenekamo amamiliyari, uri gusaba amasa. Abantu bahanariza ibintu nabo ukumva babarira. Icyo mbaza. Winera ibibazo. Ibihugu bigiye kuza Ariko mu migabane itandukanye. Nabonye iyi FIFA series itoroshye, nabonye Kuki? no kugira ngo umunyamakuru ajyeyo, nabonye ngo ni icyangombwa cy'umukoresha. Cyane. Ahubwo manuka ubwire umuyobozi wa radiyo aduhereze icyo bita amabaruwa wa muntu. Editor. Amabaruwa ya accreditation. Ubu mu kanya ni uguca kwa boss hano Ngo hepfo. Rugangura Axel ni umukozi wa RBA Cyane. mu buryo bwemewe n'amategeko. Wohereje muri FIFA series, nyamuneka OGS mudutabare mumuhereze accreditation. Ego ko. Winginga cyane. Fasha utazabikora wibeshye ugasimbukamo akantu kamwe muri la form. Noneho. Nta accreditation Ibintu bazaguha bya rwose. FIFA niho nabonye ko Niko bikomeye. bimeze. Urabona ibi bya CAF, hari ukuntu Maurice atwaranje. Hari igihe ninjiye nshimira Maurice wo muri FERWAFA. Mu bintu byinshi FERWAFA abantu bajya bivuga bitari byiza, ariko vraiment team yabo ya communication ikora neza, n'aba bangabo bose Kandi tuzakira ejo. baracyari no kuyagura. Kandi baracyari bake. Ni abajene barakora neza. Yaraje ninjiye kuri match ya Hilal na n'ikipe baheruka gutsindira inaha yo muri Congo Sami. Ni Central Pop. Central Pop. None ninjira Les Cheminots niko bayita. Ninjira ntanyuze kuri FERWAFA kuko nari natinze ngo mfate badge, ariko nyine bino abantu baba bakora sécurité baba batuzi tayari, ati sini atambuka, atambuka, atambuka. Ndatambuka ngeramo, ngezemo haza umugabo wo muri CAF nyine wa nyawe, umugabo w'umwana mwiza, arambwira ati: "Ko udafite accreditation?" Ndamubwira ndi umunyamakuru, mwereka n'ikarita. Ndamubwira nti: "Rwose naje ntinze, sinagiye kuri federasiyo kuyisaba." Arambwira ati: "Rero ubigenje neza, uciye bugufi." Ati: "Iyo ushaka kubisha ni sécurité hano yari kwikorera akazi." Ati: "Ariko hamagara Maurice ambwire ko akuzi." Maurice yahise avuga ati: "Ntabwo ari ukumumenya, reka nanayimuzanire." Ati: "Kuko ndazifite." Ava hasi arazamuka arayinzanira. Bafite ukuntu abajene, nibyo bababwira gukoresha abantu batoya bazi n'ibintu bize. Urumva mu Maurice yiganye na ba Rugangura itangazamakuru. Badafite umugese mu mutwe. Adafite umugese mu mutwe, ibintu bya cyaha byo gufunga Mwariganye umutwe se burya? bye. Mariganye. Mwariganye. Joko, nizo cyane. nasoza ba Rugangura. Itangazamakuru Calibre yayikoreraga mu ntara y'Amajyepfo. Ariko Uba ni abantu b'abajene bari gukerera ibintu byiza. Yewe bari hari ubutumwa- FERWAFA yatangiye kujya online, urabona ko urabona information, barapdatinga, ibintu biraryoshye. Hari Donc, ubutumwa turi ngiye kuba nshaka mu isi guhereza nyine iri Maurice. digital iryoshye. Maurice na Ngabo Robin, akazi barimo baragashoboye, ni n'abahanga. Ngabo bamujyanye nka media relations, kugirana umubano mwiza n'itangazamakuru cyangwa se n'abanyamakuru. Bagerageze abanyamakuru bose bafatwe mu buryo bungana. Harya FIFA series nturyamyemo? Ntabwo ndimo. Accreditation is- Urumva? Oya, ni amakosa. Oya, ibyo mvuga ndabizi. Oya. Niba mushaka Nanga ibyo bintu kuzakora nanga imirimo ibyo bintu yanyu- byawe, ibyo bintu byawe byo Zari ibyo mikoro. bintu byawe ntabwo mbikunda. Ibyo avuga birumvikana. Ngabo Robin FIFA series na Maurice, mugerageze mufate abanyamakuru ba siporo kimwe. Mbega wowe uriho urajya inama. Njyewe ndajya inama, Aho ntanga birumvikana. n'ubutumwa. Ariko message yawe njye ndi kuyumva na Rugamba nayumvise, nabo bari kuyumva. Sinenda kumenya nk'aba bandi ngo nkuhamagaye kangahe. Oya, njyewe sindi buhamagare amazina yabo. Kuri FIFA series y'ubwa mbere n'ubwa nyuma. Muri bakuru banjye, mugerageze abanyamakuru ba siporo dufatwe kimwe. Nk'abafatanyabikorwa bahoraho. Niba koko uri media relations, iryo jambo relations naso. Abe relation, ariko ibyo uvuga birumvikana, nanjye ndi wenyine. Oya, ibyo uvuga nibyo. Hanyuma ubwo rero gahunda nyine ni abantu bagura Murera amatike. ntiturayisoza. Hari abantu bavuga ngo Murera mwayishoje. Ariko se Twayisoje Murera kuko tutarapanga 11. hari ikintu tutavuze. Amatike. Kandi tugiye gupanga onze kibuje. Rugangura, nyura mu matike dupange 11 y'amakipe yombi. Amatike ni akanyenyeri Dusoze. 939*3*2#. Niko bagura amatike. Akanyenyeri 939*3*2#. Byumvikanye. Kandi ubwo Hanyuma match kuri Radiyo Rwanda ni Iya make ni itegeko. 3. Ngace muri Amake ni 11. 3, 5, 15. Probable 11 wihuta. Turazifatanya kuko ntaho nazikuye, tuziganire. Nuko iminsi Kwizera ari mu yatujyanye. izamu. Kwizera ari mu izamu kuri Rayon, ntacyo Cyane. kuzi, ni nawe yishyuza ari abareba. Muze muri benshi muhe amafaranga kugira ngo ibihembe kwa gatatu kuri kabiri, ntacyo kubaza. Ni umukinnyi umwe mu buryo bwemewe n'amategeko, Obedi Uwumukiza uhagarariye Rayon Sport mu Mavubi mu buryo bwemewe n'amategeko. Ku bwanjye nibadashyiramo Olivier bazaba bari gukora amakosa. Aka nkagiremo n'inama FERWAFA: mushyire Olivier mu izamu kugira ngo ubone audience y'abariyo. Abanyarwanda turaziranye, hatagira ubabeshya. Turi kuvuga ngo FIFA Series ni gahunda Utazabona y'igihugu, nibyo, turi no kuyibakinga cyane, ariko niba mukeneye audience y'abariyo, mushyiremo Olivier. Kamemu niba uhamagara équipe nationale, ushyiramo n'ikintu cy'icyo bita logique. Uribaza ngo kugira ngo mbone abafana, ndetse bashaka kuzazana abafana mukwe muri IPRC buzuye bisi. Gatatu. Shyiramo umureyo w'umuzamu wowe. Ihute, iminota irimo tujyana, ihute. Gatatu. Mubireke. Gana ijuru. Gatatu gana ijuru, ntacyo kubaza. Shimanga agomba gukinana na Diagne. Na Diagne kuko yagarutse. Agomba gukina gatandatu. Richard. Agomba gukina umunani. Likawu. Agomba gukina 10. Ngongo Tambo. Mu gihe Abedi yaba adahari, agomba gukina iburyo. Basane. Agomba gukina ibumoso. Fora kataka. Ibumoso. Jesus. Ariko agabanye precipitation. Jesus, ibintu byo kuko Abanyarwanda ni kurata bake. Jesus yakinye neza. Jesus, yego, akataka Forunganye. Fonganye. Reka tujye muri Uyu munsi rero, nimugoroba nibwo naraye menye abasifuzi impita mbashyira hanze. Kubera ko Abana, kuva wabaho nakumenya rimwe niba wigeze kwibeshya ku musifuzi. Biba bigoye. Kuva wabaho wakwitwa wowe. Harigeramo hariya muri kiriya cyumba bafatiramo ibyemezo by'abasifuzi, ugeramo kamera yawe. Mfite drone zanjye z'ubutasi. Icyo abasifuzi ho nta muntu ujya ubara. Cy'abana. Ubwo rero Ninde twabiganira? David Bayingana yaravuze ati Rugangura, ati iyo ageze mu mwanya w'abasifuzi ndishima cyane. Na Kazungu. N'akazungu. Abantu bose sinzi impamvu bagakunda. Kayitare David Kagwaye rero. Kagasegima bapange. Kabasi kubamenya mbere. Ujya unavuga n'igihe baboneye badge. Kubamenya mbere, akavuga niba ari mpuzamahanga, atari mpuzamahanga, n'igihe yaboneye badge n'amazina ye yose. Njye simba nzi n'abasifuzi pe, nzi bake Ariko abakristo bakomeye. muraziranye. Mbabarira winkoroga, mbabarira, mbabarira winkoroga. Igikombe yimye sofa. Uzi bake. Nawe nta badge azabona, cyangwa undi Imana nayo ntigirenganya, nawe abega murebera hariya bavuga ati: "Sha, iyo badge sinayiguha, komeza usifure Akanyarwanda bajya kwera 40,000." Twibwira abasifuzi kugira ngo tubone kujya muri match ya Rayon Sport na Police. Nibyo, ubwo ni Kayitare David wa munyamideli, niwe bayihaye. Yanasifuye derby, ntabyo kubabayika. Yasifuye derby neza ko ari hagati mu kibuga. Hanyuma Ishimwe Didier nawe ni umusifuzi mpuzamahanga, arayifite. Araza ko ari umusifuzi wa mbere y'igitambaro, afite badge nyine ya FA kuva 2023. Hanyuma na wa mukobwa nizamuriye, Akimana Juliette. Yizamuriye. Cyane.